Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vini Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ni byiza cyane yuko dukomezanya ndetse tugakomeza kubana muri aya makuru wowe musangwa ndakwifuriza amahoro y'Imana ujye ukomeza uronke amafaranga kugira ngo ujye ubana natwe muri aya makuru ndetse nk'uko bisanzwe nawe mushyashya utekereza kuba wageze kuri Rwanda Paparazzi TV ukaba ushidikanya yuko amakuru giye guhabwa atizewe uraba wibeshye cyane ahubwo guma hangaha noneho tubane muri yo kugira ngo turusheho kugenda tumenya byinshi utaruzi reka twihute cyane twinjire muri aya makuru noneho turebe niki kiri kuvugwa kuri Yesu ya Rurema noneho ubundi tumenye byinshi bitandukanye ngiye kuba nkujyana mu burasirazuba muri Rohanski reka tujyeyo turebe nanone hari amakuru twabonye mu kinyamakuru Moscow turebe ukuntu bimeze cyane cyane turibanda cyane kuri Biroliski ndetse na Novaposcov niho tugiye kureba ukuntu bihagaze mu makuru atugeraho n'aya ngaya aragira ati kugeza ubu ngubu ingabo z'Abarusiya zakomeje kuzari zafasha uyu mujyi wa Biroliski mu majyaruguru ya Luhansky nahangaha ingabo z'Abarusiya zigiye imbere ahubwo aho kugira ngo abanya Ukraine bigira imbere babe bana birukana muri uyu mujyi ahubwo biravugwa ko ingabo z'Abarusi zigiye imbere ahubwo haraburi birometero bice cyane cyane nk'ibirometero nka birindwi kugira ngo ahubwo n'uyu mujyi wa Novaposcov bawamburize ingabo z'abanya Ukraine kugeza ubu n'ubwoba bwinshi kuri ku ngabo za Ukraine kuba bashobora kuba bakubitwa n'uyu mujyi bakawubambura gusa imbaraga nyinshi ubu ngubu abarusiya barazifite imyuka bari nayo ku buryo urimo urabona imirwano iri hano hano mu burasirazuba nk'uko babakimbagije muri Milavu ndetse na Bilovadaski noneho nabo barimo barihimurira kuri ingabo za Ukraine ziri hano muri Novaposcov ku buryo ibirometero birindwi yewaho nasomeraga amakuru nibwo nari ndimo kubibona rwose mbona yuko aho kugira ngo abagabo ingabo za Ukraine zisonge mbere aho kugira ngo ingabo za Ukraine zisonge mbere ahubwo zijya kubirukana muri Biroliski noneho ahubwo bo barimo barabagarukana inyuma bashaka no kubirukana hano muri Novaposcov ndumva narahakubwiye cyane ko ari imiji ibiri ijya kwegerana ariko kandi harimo akagendo abarusiya nyuma yo kubo babonye yuko abingabo z'abanya Ukraine zirimo zitinya ibisasu biremereye cyane by'abarusiya bari gukoresha babagabaho bajya kubona babona barimo baratera ikirenge bagisubiza inyuma nabo baravuga bati reka noneho twebwe twigira imbere n'uyu mujyi tuwubanyage noneho ubundi bizadufasha guhita tujya gutera Milov ndetse na Bilovadaske kandi koko si ukubeshya igihe baba baramutse bongeye kubakuraho n'uyu mujyi wa Novaposcov byanze bikunze iyi Milov bahita bayongera bakayifata cyangwa se bakanamanuka hepfo muri Bilovadas urumva aba byabarangiranye abanya Ukraine rero kugeza ubu mu makuru twabashije kubona nuko imirwano yabo kugeza ubu ngubu ariyo ari ikomeje kuvugwa cyane mu binyamakuru aho bavuga yuko mu Rusiya yakamejeje ashaka nanone n'uyu mujyi wa Novaposcov noneho akabasha kuwambura abanya Ukraine ku ruhande rwa Ukraine batangaje ko bari kugerageza gusa nabo basatira nabo barabyemera ariko mu kubasatira uku nguku ntabwo barigera babona amahirwe yo kwinjira muri Novaposcov nk'uko ibindi binyamakuru byakomeje kugenda bibivuga bivuga ko Novaposcov kugeza ubu abarusiya bayinjiye iki ni icyasemuhanuka ni ukubeshya ntabwo barigera binjira muri Novaposcov ahubwo igihari nuko barimo bararwana bashaka kuhinjira ariko biracyabakomereye kugira ngo bahagere
gusa imirwano yo iracyakomeje nta uruhande na rumwe rurigera rutanga agahenge ku buryo wavuga ko yenda hariho uwarushije cyangwa se undi bakaba bamaze kumwinjirana gusa Ukraine bikaba bivugwa ko iramutse itakaje uyu mujyi wa Novaposcov ibyayo byaba bigiye gutuma birangira ndetse ikindi cya kabiri na Mirov bari barambuye mu Rusiya ku mupaka byanze bikunze birashoboka yuko na Mirov umurusi yahita akoresha urugendo afite akahita yerekeza Mirov kujya kuhafata gusa kuva Novaposcov werekera Mirov cyangwa kuva Biloleski werekera Mirov na ahantu kure cyane hari ibirometero birenga 200 kugira ngo uhagere ariko kandi ibyo ari byo byose umurusi aramutse afashe muri bino bice nkubwiye Novaposcov diru yaba yirangije ubwo nyine umunya Ukraine yaba asigaranye ahantu hitwa Lioliski ndetse na Kepyanski na Miski ubwo ni ukuvuga ngo ibyo bice nibyo baba basigaranye ariko bindi n'ibindi byo mu majyepfo ubyuye Miski ukajya za Krimina n'ahandi rero ariko iyi Novaposcov yo iri hagati baramutse bayibambuye ubwo nyine bazahite bareba icyo bajya gukora bajye kwikorera kandi kazi yenda bacuruje amashu n'ibinyomoro n'ibindi byose kuko diri zabibarangiranye abanya Ukraine ntabwo ushobora kubangikana mu Rusiya mu gihe yaba amaze kukwambura uyu mujyi byanze bikunze abagiye no guhita afata n'igindi byihuse cyane ugeze ubu rero niyo makuru bakomeje kugenda basubiraho bavuga kuri iyi mirwano nimaze hafi iminsi 5 barimo bagigirana ndetse umurusi arasa hano muri Novaposcov n'umunya Ukraine nawe akarasa muri Biloleski rero uko rero kugeza ubu urabona ko ufite imbaraga ni uri buze gutsimbura uwundi jyewe ndahari 5-5 kugira ngo nkomeze nkugezeho amakuru muvandimwe ntuje kure ndaje dukomezanye mu yandi ke dusubire ruguru hano muri Birovadaski turebe byagenze gute kugira ngo ingabo z'abanya Ukraine zisubize inyuma iz'abarusiya kubera yuko abarusiya ejo bari mu makuru nabahaye wabonaga bafite ikintu cyitwa potential cyangwa imbaraga ubona barimo baragerageza kwinjira uyu mujyi ndetse n'abanya Ukraine bamwe batangiye gukwirwa imishwaro barimo bashaka kugira ngo bahunge uyu mujyi kuko bari baguwe gitumo muri uyu mujyi ntabwo batekerezaga yuko bashobora guterwa baturutse mu gihugu cy'Uburusiya bwite kuko ahangaha ni ku mupaka w'Uburusiya ugabanya Luhansk ndetse n'Uburusiya ubwo rero ubwo bagwibwagaho igitumo nubwo bahise bagira ibyago ariko aha kuri uyu mupaka mu makuru dukesha inyamakuru Moscow kivuga ko ahangaha aho abarusiya binjiriye urebye neza ntabwo hatuwe hasa n'ahari parike rero niho bari bagerageje kunyura baraza bahinguka no kuri uyu mupaka bahise bahinguka kuri uyu mupaka wa Birovadaski n'Uburusiya ndetse mu kwahinguka bahingutse baza barasa ntabwo bigeze bajya mu kuvuga ngo batekereze rimwe kabiri bahinjiye barasa nibwo baguye igitumo ku ngabo z'abanya Ukraine zari zafashe hano harimo ingabo ziri muri Mirov ndetse na hano muri Strabilsk na Novaposcov aho hose ni ingabo z'abanya Ukraine zihari rero bari bagerageje kwinjirira uyu mujyi baranabakubita mutagira ngo ni imikino barabakubita bamwe ku buryo ejo mbahaye amakuru ntabwo twabigeze banadutangariza ingabo z'abanya Ukraine zari zahaguye kuko bavugaga yuko imirwano yahubuye gusa ariko mu yandi makuru yaje kuboneka mu masaha ya nimugoroba mugana mu 12 batangaje abasirikare 12 b'abanya Ukraine bari bamaze kuhagwa kandi ubona ko abarusiya barimo babasumbirizaga cyane uyu mujyi bagomba kuwufata ngo bakaza no kwambukira hiruguru ahitwa Mirov ahangaha Mirov naho barahashakaga kuko naho ni ku mupaka iyi mijyi yose urebye iri ku mupaka w'Uburusiya rero niho abanya Ukraine baje baravuga bati reka tubanze dufunge izi nguni kugira ngo nituzaba tujya gufata Severodonetsk bizatworohere abarusiya batongeye kutugota ngo babashe kuba bakongera kudufata niyo mpamvu babikoze
noneho ubundi baza bafatiye imiji hafi itanu yose iri mu burasirazuba bwa Luhansk baravuga bati nituba tumaze gufata tuzadutekanye Severodonetsk tuzayigabaho igitero byihuse cyane kandi ntibizigera bitugora niko byari bimeze rero nyuma yuko banarwaniraga hano uturutse muri iyi miji uvuye Kepiansk Birovask na Novaposcov Milov ndetse n'uyu muji Birovadask na Stobarisk na Miski iyi miji nkuko nyikubwiye yose yafashwe rwose sa nko kujimya buji ntabwo byigeze binagorana kuko bahageraga abasirikare ba Luhansk birukanka n'abarusiya bagenda bayikwepa kwepa ubu rero aho abanya Ukraine bamariye gufata iyi miji icyo bakoze bakomeje kugenda basansibiriza mu baturage bahatuye bababwira ko bagomba gutuza ko babyanze bikunze barimo gushaka kubohoza iyi Severodonetsk no mu baturage bari hano haruguru mu burasirazuba bwa Luhansk abatoye bwa bundi bari gutora ngo iki gice gisubire ku Burusiya bo ntibigeze bajya mu matora kuko byabaye abanya Ukraine barahafashe bari mu maboko y'ingabo zabo rero abari bari hano hepfo muri za Luhansk na Luhansk na Severodonetsk urebye nibo bagerageje gusa naho bagiye muri aya matora urebye iki gice ukareba iyi karita ubona igice kinini gifitwe n'ingabo z'abanya Ukraine ikindi gitoya cyane cyasigaye ari igifitwe n'ingabo z'abarusiya kugeza ubu rero iyo mirwano yabashyamiranyaga muri uyu mujyi wa Belovadask bahise bisubirira mu Burusiya nyuma yuko abanya Ukraine bari bamaze kubatsaho umututu ndetse bifashishije izimbunda babahaye zimaze kuba nyinshi za himaru zimaze kubakorera akazi kenshi cyane umurusi yabonye imbunda ya himaru irimo irakubita ibishashi by'umuriro ndetse na marokete ateye ubwoba akora ibishoboka byose akavuga ati kadukiza agahanga kacu kuko iyi mbunda mu buzima busanzwe iko ifite ikintu cyitwa tageti ntabwo igihusha iyo wayi aho uyitumye gukubita ni ikubita ndetse hari n'andi makuru avuga yuko hari amabombe ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare byakubitiwe hafi na Severodonetsk abanya Ukraine ariyo babikubise bari bari ahantu hitwa Miski bahita bakora tageti neza bakubita imodoka zabo ebyiri zari zifite ibirwanisho ziri kubizana hano muri Severodonetsk mu yandi magambo basaga n'abari kwitegura kugira ngo bazagabe ibitero ahitwa Rubizine ndetse na Krimina imijyi ikomeye cyane ikikije Severodonetsk rero bahise bakubitamo ni amakuru dukesha the reasons ariko nanone ataraba kwemezwa niba koko izimbunda zari zije muri Severodonetsk gusa niko ibinyamakuru bibivuga ngayo nguko rero nayo murayumvise aya Luhansk ndibaza nagerageje kubashakishiriza amakuru jyewe reka nkomereze mu yandi makuru witeka abahezagire